Konje kubasuhuza turabaye ikaze kwa Ryanguna TV. I televiziyo ku cyuma kubuye ikwageza amakuru atari umukungugu ni urugaga nyarwanda ruharanira ijyango cy'igihugu RMP baryankuna. Uyu ni umwanya wa makuru. Ntimuje kure aya none mwegeswaho nanjye Uwera Sandra. Mu migani miremire y'abanyarwanda haruzwe cyane w'umugabo bagabo barabona uhetse impyisi ayitaraga kwibuga mu museso. Abantu bamubona yitereye ku bitugu bakamubwira bati iyo ni impyisi nikonjoroka rero konjorokana ariko akanga kumva. Nyamwanga kumva iyo bageze kukubona bwo arabona. Mu bisa nk'ibyo koneyo byabagamba wamaze imyaka n'imyaniko akuriye ingabo zirinda Kagame uwo yaramukonjorokanye amugeze ku buce. Muri aya makuru turagaruka ku rubanza rwe aho nyuma yo gukatirwa n'urukiko rw'ubujurire rwa gisirikare imyaka 15 Kagame yasanze ari mike ategeka ko bashakisha uburyo bayongera kuri ubu akaba akurikiranyeho kwiba telefone. Muri aya makuru abaryango na TV yabajije Ntamuhanga Cassien icyo atekereza kuri urwo rubanza adusubiza ko ari nimunyumvishirize. Yagize ati njubwo nari muri gereza bafashe telefone zanjye zigera kuri 7 iza kizito zigera kuri 6 ati ko ntawe bajyanye mu rukiko. Nibwo kigo cy'igihugu gishinzwe imfungwa n'abagororwa RCS bari bafashe amatelefone arenga 2600 avanywe hirya no hino mu magereza y'igihugu. Umunyamategeko Inyasi Rusagara twavuganye ku murongo wa telefone ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Gahunda yo gutunga amatelefone muri gereza ni gahunda yazanywe na FPR, ni gahunda yazanywe na DMI inzego ziperereza hahandi zifunga abantu muri gereza ariko zikaba ari abantu zohereje yo gusa baje kunenga abafungwa bagenzi babo. Noneho abo bafungwa bakazana amatelefoni muri gereza n'abandi bafungwa noneho bagenda babiboneraho nabo bakajya bazana amatelefoni muri gereza. Aho iyo niyo ntandaro nibwo buryo telefoni zatangiye kujya zikoreshwa muri gereza. Ibyo n'ibindi byinshi urabyumva muri aya makuru, reka tugaruke. Kuri wa 13 Gushyingo 2020, Colonel Tom Byabagamba ukurikiranywe n'ubushinjacyaha ku cyaha cy'ubujura bwa telefone yafatanywe muri gereza ya gisirikare i Kanombe yongeye kwitaba urukiko aho yasabiwe igihano cy'imyaka 3 y'igifungo n'izahabu ya miliyoni 2 z'amanyarwanda. Ubusanzwe nk'uko byasobanuye umushinjacyaha ubwe ko ibikintu biciriritse nka telefone ntibifungirwa igifungo kirenze umwaka n'igice, ariko ngo kuri Colonel Tom Byabagamba ibyo yakoze ni isubiracyaha. Hakaba hatazwi aho Colonel Tom Byabagamba yaba yarahamwe n'icyaha cy'ubujura. Mbere yuko nakira mugenzi wanjye Cyubahiro Amani wagiye ikiganiro na Ntamuhanga Cassien, reka mbanze nitabaze Eric Bagirubusa w'Ijwi rya Amerika wakurikiranye iburanisha ryo kuri uyu wa 13 Ugushyingo atubwire uko byari bimeze. Ubushinjacyaha busabira Colonel Tom Byabagamba gufunga imyaka 3 bwabikoze nyuma yo gusobanura ibikorwa bigize icyaha cy'ubujura bumukurikiranyeho. Bwavuze ko mu iperereza ryatangiye ryahereye ku cyaha cyo gutoroka gereza kuri Colonel Byabagamba, buvuga ko hatahawe amakuru yuzuye kandi adashidikanywaho ko yari amaze gupanga neza gutoroka gereza ya gisirikare. Gusa ngo mu bushinjacyaha byaje kugaragara ko gushaka gutoroka gereza cyaburijwemo n'ababishinzwe n'ubwo imyiteguro yari irimbanije. Buvuga ko harimo n'ibikoresho yafatanywe bigizwe na telefoni na sharijeri yayo n'amafaranga butavuze ingano yayo. Buvuga ko umufungwa atemerewe gutunga telefoni muri gereza ahafungiwe, ahubwo akeneye kuvugana n'abavandimwe be yakwifashisha iya gereza. Aha niba icyaha cyo kwibuba cyatangiye gukurikiranwa. Buvuga ko mwibazwa rye mu bushinjacyaha n'ubugenzacyaha yemeye ko yayicomokoye aho yari yagiye gusomerwa urubanza rwe ku rwego rwa nyuma mu rukiko rw'ubujurire. Ni telefoni buvuga ko ariyo mu bwoko bwa Samsung. Ibimenyetso buregesha bushingiye ku mvugo ze mu bugenzacyaha n'ubushinjacyaha byerekana ko yakoze icyaha. Bushingira kandi ku mvugo z'abasirikare batatu bamurinda ndetse n'abamusatse bagasanga afite telefoni atari yemerewe. Ngo hari inyandiko zifatira ry'iyo telefone, raporo y'ubuyobozi bwa gereza igaragaza uko igikorwa cy'isaka cyagenze kuri telefone na sharijeri yayo. Buvuga ko yayikuye mu cyumba
cyumba cy'urukiko atariye kandi yihaye uburenganzira bwo gutunga igikoresho gitarije azi neza ko avukije uburenganzira nyiracyo. Koloneli Byabagamba hawe ijambo yabanje gusoma ku mazi maze avuga ko kuva ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa 10 yihano umucamanza kugeza mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu atari yakabwiwe ko afite urubanza agomba kuburana. Yavuze ko mu kirego cy'ubushinjacyaha nta kintu kirimo bigatuma bashakisha ibindi bitari byo. Yavuze ko kuva yabaho atarumva umuntu watorotse gereza ya gisirikare avuga ko ikirego aregwa ari ibitekerezo by'umushinjacyaha na bagenzi be bafite mu mitwe yabo. Yavuze ko abamurinda bamureba bakavuga ko bakeka ko ashaka gutoroka gereza ari nayo mpamvu atarezwe icyo cyaha. Kuri Koloneli Byabagamba kuburana uru rubanza arabifata nko kurangiza umuhango ngo abantu bavuge ko yarezwe akiregura. Yabwiye urukiko ko ari ikirego yita ko cyakozwe atari icyaha yakoze. Yavuze ko mu iperereza haje inzego zitandukanye z'umutekano bamwe muri bo bamubwira ko atagombye kubaregwa icyaha cy'ubujura. Ikoranabuhanga rya Skype ryakunze kumvikana mu majwi mabi kuri Koloneli Byabagamba n'abamwunganira bari muri gereza ya gisirikare Kanombe kugeza ubwo yarambitse impapuro hasi abahagaritse kuburana kuko ngo yabonaga urukiko rusa n'urutamwumva. Yabwiye urukiko ko umuntu wese ushyira mu gaciro yagombye kuba yibaza ku cyaha cy'ubujura aregwa. Avuga ko gutunga telefone ari icyaha cyagombye guhanwa mu buryo bw'imyitwarire ariko ubushinjacyaha bukakimuregesha mu rukiko. Yumvikanye yiko mu butabera bw'u Rwanda ko ku rwego rwa mbere ubushinjacyaha bufatanije n'ubucamanza bwamuhimbiye ibyaha kugeza akatiwe imyaka 15 kuburana iki cyaha cy'ubujura. Byabagamba yavuze ko abamuhannye mbere babonye bataranyuzwe bahitamo kongera kumurega akavuga ko bitamutangaza. Yavuze ko muri gereza yabihaniwe mu rwego rw'imyitwarire bityo kongera kubimuregesha agasanga bashaka kumuhana ubugira kabiri ku kintu kimwe. Yabwiye urukiko ko yagejeje ku bagenzacyaha ikirego ko kuva mu 2014 afunzwe mu kato bamusubiza ko atari byo byabagenzaga akibaza uburyo gucomokura telefone aregwa bigize icyaha na cyane ko nta wigeze ataka ko yabuze telefone. Akibaza ati birashoboka ko aregwa kuba umujura nta muntu wibura agaragara. Yagize ati sindi umujura mubona njye ndi umujura wiba utuntu duto duto tw'amafuti koko. Koloneli Byabagamba n'ubwunganizi banenza abatangabuhamya bavuga ko bamusanganye telefone muri gereza ariko ntibabona yiba n'uburyo yayibye bakibaza ukuri kw'ibyo bavuga. Maître Valerie Gakundi na Maître Paul Ntare bavuga ko nta bimenyetso ubushinjacyaha bugaragaza ko yibye telefone kandi ko bitabayeho ngo ubushinjacyaha bubivuga kugira ngo urukiko rubyemere. Bavuga ko gutwara ikintu cy'undi bivuze ko hagombye kuba hagaragara nyiracyo. Bagashimangira ko gutunga ikintu cyose kitemewe muri gereza bitagize icyaha. Ubushinjacyaha busubiranye ijambo bwavuze ko Colonel Tom Byabagamba atahawe ibihano by'imyitwarire muri gereza ngo bube bumurega ubugira kabiri. Bwavuze ko yagombye kuba bitangira ibimenyetso ku gaciro k'ibivugwa n'abatangabuhamya bwana Michel Nshimiyimana. Yavuze ko uburyo bwose bushobora gukoreshwa bwemewe n'amategeko bwakoreshwa mu kugaragaza ukuri kw'ibyabaye. Ashimangira ko Colonel Tom Byabagamba yafatanywe igihanga cya telefone na chargeri yayo. Yasobanuye ko amategeko ateganya ko kugira ngo ikirego cy'ubujura gikurikiranywe bitasaba ko buri gihe uwibwe aba yatanze ikirego. Avuga ko amategeko agomba gufatwa uko ateye ntagomba gukoreshwa mu buryo bugenekereza. Yavuze ko kuba Colonel Byabagamba avuga ko agatelefone ari akantu gato kadafite agaciro byareberwa mu bushobozi bw'urego ariko ko amategeko atomora ko icyaha kidashingira ku gaciro k'ibintu. Ati telefone yarimo umugambi wo gutoroka ntiyayibye ngo yinezeze gusa. Yanzura umushinjacyaha yasabye urukiko kuzemeza ko icyaha cyo kwiba gihama Colonel Tom Byabagamba. Amategeko mu Rwanda ateganya ko cyagombye guhanishwa umwaka umwe n'igice w'igifungo n'ihazabu ingana na miliyoni imwe y'amafaranga. Yasabye ko kubera ari isubiracyaha kuri Koloneli Byabagamba yahanishwa imyaka 3 n'ihazabu ya miliyoni 2 nta cyane ko ngo yaburanye atemera ibyaha. Koloneli Byabagamba yasabye ko urukiko rwazabisuzuma rukazafata imyanzuro. Yavuze ko na mbere yo gufungwa yari abizi akiri mu butumwa bw'akazi muri Sudani y'Epfo ko icyataraza ari umunsi n'isaha. Yumvikanishije ko atizeye ibizava mu rubanza rwe maze agira ati nta wutinya ishyamba utinya icyo barihuriyemo. Nahuye n'urukiko rwandika ibitavuzwe. Igihe cyose nari mu rukiko ngo menye iby'umwanditsi yanditse biragoye kubyizera. Imyaka 3 yasabwe yo gufungwa yiyongera ku 15. Koloneli Byabagamba wahoze akuriye itsinda ry'abasirikare barinda Perezida Kagame w'u Rwanda yahanishijwe kuva mu mpera za 2019. Icyemezo kizafatwa ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa 11 saa 8. Bagira ubusa ijwi rya Amerika i Kigali. Kandiye ko mfite amamega, kandiye ko mfite amamega. Benigire kuri YouTube, mbengotiye kuri YouTube. Ujya fanda tariyaza. Yeah, akarasisi. Kopro kinyeje. Wa kopro kinyeje. Kopro kinyeje. Gwinonosha.
umva mana uzongera kunyita ko Paul Cyenyege zata nkumarira mu magazine yose Cyenyege ni bari aba koloneli n'aba generale n'abandi ba officers badutuma kwica abanyarwanda nk'abayobewe ko aribo dukomokamo giruta ahubwo ni nabo twinjije igisirikare tuje kurinda ariko uzikumva umuntu mu generale umu officer mukuru yakubiswe inshi araviringita aracucumwa byose bikoreshwa n'irizembiri rimwe ubona uko ryakoze umushinga w'amaraso kandi ngiye umunsi umwe muzumva sha amaye ariko se sha ushwe n'ibyahiye ariko mane uri gisaza wowe urakukinga unari bafande ari maza tawanyika tinyuka gira nagusanga hangaha Atsimodoka shatsi modoka tugende Kanombe. Yes sir. Hanyuma ko mbonyure ya mwana mwawe muri kumwe yanungunitse ni ibiki? Nagara gusafandi. Iri hambwira ko basikare bato bamaje guta murari mu buryo bukabije. Ngo bataye murari abasirikare se bataye murari bate. Afandi muri iki gihugu tumaje kugira izina rire. Twibwa turasaba civil twa Karinzi ubundi namwe aba officers bakuru kuba kandi dukunda. Kumva ngo babakubise inshi babafunze babafungura n'imiryango ibyo bikadufi intege sana yes icyano ngo nikishije uri ya mwana gifite ishingiro yeshe muzuri ana kadiria umbari ibiko byose bigomba guhinduka Asirikare, abapolisi namwese mukora mu nzego z'umutekano. Muzirikane ko muri abana b'u Rwanda kandi mushinzwe umutekano w'abanyarwanda. Biragayitse kwica abo mushinzwe kurinda. Biragayitse kubuza abanyarwanda umutekano arimwe mwaka w'ubahaye. Biragayitse kuba mukorera umuntu aho gukorera igihugu. Nimwikebuke munarebe uko izindi ngabo zitwaye nk'iza Sudani cyangwa iza Burkina Faso. Muraba ku ruhande rw'umunyagitugu cyangwa rw'umuturage. Abana bose barota freedom Abajene bose bashaka freedom Ubu butumwa mubugejejweho n'urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RANP abaryamuntu Uko nawe bararikiye reka tubageseho ikiganiro kigufi mugenzi wacu cy'Uramani yagiye na Bwana Ntamuhanga Cassien wabaye magereza atandukanye ya Kagame agira icyo atubwira kuri uko gufatanwa telefone kwa Colonel Byabagamba kumugejeje mu rukiko Nyuma yo kubona umusirikare nkuriya uri ku rwego rwa koloneli wayoboye umutwe ukomeye w'abajepe agaraguzwa gati ngo yibye telefone cyangwa se ngo yafatanwe telefone muri gereza akaba ari kubisabirwa igihano cy'inyongera cy'imyaka itatu Negereye umusaza na Muhanga Cassien wabaye mu buroko bwa Kagame ntangira mubaza niba gufatanwa telefone muri gereza ari uguca nk'amabere Urakoze cyubahiro mboneyo no gusuhuza abakunzi b'abaryamuna n'abaryamuna TV ku kibazo urumbajije gufatanwa telefone muri gereza icyambere u Rwanda rufata nabi imfungwa ku buryo bukabije ibyo bigatuma imfungwa zikora uko zishoboye ngo zibone ikintu zirwanaho no muri ibyo rero byo gushakisha telefone nkugire ngo nibindi ziba zigamije kureba ikintu zakirwanaho cya kabiri u Rwanda none rufata nabi abacungagereza se abacungagereza gusa kimwe n'abandi bakozi ba leta bwinshi nk'abarimu abapolisi abasirikare n'abandi bantu bagize umubare munini aba bantu nabo bahembwa ubusabusa wenda mvuze cyane nko kubacungagereza bahembwa ubusabusa bahembwa intica nkikize ibi bita urusenda noneho urwo rusenda bagasubira inyuma bakajya kurukataguramo ngiy'imisanzu ngubwo bwisungane ngubwo bwishingizi ngibyo bagakatagura hanyuma umuntu akagenda agasigarana ubusa ubwo rero urumva abacungagereza nabo n'ibyo bya telefone bashobora gishoramo ngo bikorere ubucuruzi bagere ahantu bibonera agafaranga mu rwego rwo kwirwanaho urumva abacungagereza n'abafungwa bose baba birwanaho icya gatatu u Rwanda ni igihugu kizi
kwigerezaho kwishumukuruza no kwibonekeza kubi ku buryo ubutegetsi bwa FPR buragenda bukajya mu bihugu byateye imbere mu byabari mu buryo bwo gufata neza imfungwa cyangwa se n'ubundi burenganzira bwa muntu hanyuma bakagenda bagakuporora amategeko yabo bakaza bakayashyira mu bitabo byabo batazigera na rimwe bayashyira mu bikorwa n'ubu nko mu Rwanda biranditse mu mabwiriza ya gereza ko imfungwa n'abagororwa mu Rwanda bemerewe kuvugira kuri telefone niba ari iminota 20 mu cyumweru bakemererwa no kujya kuri internet nibura amasaha 2 mu kwezi ariko byaba ari telefone yaba ari internet reka da biranditse gusa kugira ngo abo bazungu n'abandi bapatsi bigu n'abandi abo ngabo bose bazi babereke ngo dore ngo twebwe ngo umunyuru wacu ngo ngaba yemerewe nibi ngo rwose niba ari umuntu bashaka kugira ngo bajye kwica urwo agashinyaguro bakavuga ngo numuzane rwose ngo tugende tujye kumufunga ngo nta kibazo na kimwe gihari ubwo rero cyubahiro cyo nakubwira gutunga telefone ntabwo ari uguca inkamabere kubera ko ntanjye tuvugana nk'umuntu wabaye muri buroko bwo mu Rwanda nteranyije telefone ubuyobozi bw'amagereza atandukanye bushobora kuba bwarafashe zitwa izanjye nubwo zose atari ngombwa ko ari njye bazifatanye wenda izo bamfatanye ngiye ku bwanjye bakazijyana bazi ko ari izanjye zishobora kuba zitarenga 6 cyangwa 4 ariko njye ni 7 hanyuma kandi na Kizito Mihigo nawe bamufatanye telefone izo nabashije kumenya n'eshatu n'ikimenyimenye hari amajwi yasakaye nyuma y'urupfu rwa nyakwigendera Kizito Mihigo ayo majwi yari yakoze ari muri gereza akoresheje n'ubundi telefone birashoboka rero gutunga telefone cyangwa se kuba wayibona kwishugurika ukayinjiza muri gereza ikirenze ibyo ngire ngo mu 2016 nibwo ikigo cy'igihugu gishinzwe imfungwa n'abagororwa RCS ndibuka cyari cyadukoresheje inama muri iyo nama bavugaga ko umwaka washize ni ukuvuga umwaka 2015 bari bafashe amatelefone arenga 2600 avanywe hirya no hino mu magereza y'igihugu ayo rero ayo yageraga muri ibyo 2200 nayari yabonetse muri raporo kandi wenda yagejejwe no ku rwego rw'igihugu hari i Kigali ko RCS birumvikana ko hari amatelefone atabasha kugerayo kuko ari igihe wajyaga kubona ukajya kubona ukabona bafatanye umunyururu telefone izi bita ikibanza ni ukuvuga telefone bita ikibanza ngire ngo cyubahiro byumva ni telefone ushobora kugurisha hanyuma ukagura ikibanza hari igihe wajyaga kubona ukabona umuntu afite telefone yo ku rwego rwo hejuru ukabona barayijyanye ubwo rero kuyijyana kwegeza hanze waba wishyi ari bayishyikirije aiwo ni ukuvuga ushinzwe iperereza yesi osise ushinzwe umutekano cyangwa yewe na diregiteri akabona iyo telefoni y'ikibanza ashobora kuyikubita iposhe cyangwa se akayigurisha abo bacungagereza nabo babimereye nabi yanayigurisha hanyuma ntirwe yanayishyira muri raporo izo rero zageragayo n'izabaga ziri muri raporo muri izo telefone zose rero nkanjye ntabwo bigeze banjyana mu rukiko tekereza rero ko muri gereza haba harimo abafungwa b'inkorokoro aba wavuga ngo n'abamafia bo ku rwego rwo hejuru hari ubwo washoboraga kubona ngo kanakuriya ngo bamaze kumwaka telefone zimaze kugera kuri 30 n'ibindi nta muntu rero n'umwe bigeze bajyana mu rukiko kuba rero bajyana Tom by'abagamba mu rukiko n'izindi mpamvu za politiki n'ibi ngibi bita munyumvishirize ndumva n'abangusubije icyubahiro urakoze cyane ubwana na muhanga mu rubanza umushinjacyaha yashinjije Tom by'abagamba kiriya telefone yari yo kumufasha kugira ngo akore umuti na wacike kugira telefone muri gereza birahagije kugira ngo umuntu aramburire igitabo umucungagereza urakoze cyane kugira telefone yonyine ntago bihagije yemwe niyo wagira n'intwaro cyangwa n'ibindi byose cya mbere ni ukubitegura kuba biri mu mutwe birahagije kuba urimo kubiteganya ko ushobora kubaramburira igitabo birahagije
naho kugira telefone yonyine ntibihagije, ariko ishobora kuba kimwe mu bintu by'ingenzi byafasha umuntu ufite nk'iyo gahunda kuba yagerwaho. Ariko nanone telefone iritonderwa ibyo ari byo byose, ushobora kuyikoresha nabi ahubwo ikaba yakora burizi ikaguteza ibyago biruta amakiriro uyitezeho. Urumva aricyo nagusubiza. Urakoze cyane na muhanga kasi. None kuba umuntu akati imyaka 15 bakajya gushaka uko bamwongereraho indi bivuze iki kuri wowe bwana na muhanga kasi? Urakoze cyane. Mbere kuri njye bivuze ni ubutindi. Ubutindi bwa FPR nta kindi. Kuko burya baravuga mu Kinyarwanda ngo utabusya bwita ubumera. N'umunsi umwe wonyine muri gereza kugira ngo wire, utegereza ugategereza ko wire ntiwire. Niyo mpamvu usanga abanyururu bari mu mirimo myinshi itandukanye iyo bita gukora uburoko. Hari igihe rero ushobora no kuza umunsi ukagira ngo umunsi urimo amasaha 80. Ariko wenda nsubiye inyuma nkareba icyo ubwo butegetsi buba bwifuza. Ibyo aribyo byose ubutegetsi bwa FPR bushobora, cyangwa se niba ari Kagame, ibyo byose muyumvishiriza akeka ko ari Kagame wenda ku giti cye, ashobora kuba akeka ko iriya myaka 15 ari mike, hanyuma akifuza ko bamwongereraho indi myaka 3, kubera ko hagenda habaho n'ibintu byo guhindagura amategeko. Ibi rero byigeze kugera igihe abanyururu baratentebuka, ubwo hazaga itegeko rivuga ko abantu bazajya bateranya ibihano. Ubundi baravuga ngo amategeko ntajya asubira inyuma, ariko ibyo bavuga ngo ni no retroactivity. Nk'abantu bakoze ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, hanyuma bakaza guhamwa n'ibyaha cyangwa se bagamishwa ibyaha n'inkiko Gacaca 2008, 2009, 2010, hanyuma hakaza kuza itegeko rishyashya bivuga ibintu byo guteranya ibihano. Ukajya kubona ukabona bafashe umuntu wakatiwe muri 2008, hanyuma bagiye kumukoreraho ibiteganywa n'itegeko ryagiyeho muri 2012. Ibyo ni ibintu ni amahano nayo yabuze gihanura nk'uko Abanyarwanda bavuga. Wenda kugira ngo byumve neza, hari tuvuge wenda nk'umuntu wakatiwe imyaka 15 umurenge wa Muhima ku cyaha cya Jenoside, hanyuma akaza gukatirwa wenda n'umurenge wa Kimisagara imyaka 20 nawe ku kindi cyaha. Rero urumva dukurikije iryo tegeko yaganishijwe imyaka 20. Ariko nagiye mbona abantu bakavuga bagafura n'utwenda twabo bakishyira mu myanya bakagenda kwiyandikisha ngo barangije uburoko, bamara kugera hanze muri grief cyangwa se mu bwanditsi bakabwira ati dore ufite indi dosiye, uyi ngirangiye ni dosiye yo kumuhima ufite niya Kimisagara y'imyaka 15. Atahubwo uyu myaka 15 itangiye kubarwa none, ubu ngubu genda ukora uburoko. Urumva iyo myaka yose uyiteranye yahita 15. Abantu rero baragiye barashira bishwe n'agahinda, bishwe n'ubwihebe, atari ko atari ikibazo cyabo, ubwo ari ikibazo cya leta idashobora gukurikiza amategeko. Uburyo ifata n'amategeko inyuma yabagamba rero nawe ubutegetsi buramutse butavanyweho, ubutegetsi abaturage bakomeje kubufata mama ntibahaguruke ngo babukureho, bugakomeza bukabicira kunda imyaka 15 ikarinda ishira Tom yabagamba akiri muri gereza, ubwo yahita yongera agatangira imyaka 3 yose akazakora imyaka 18. Ndumva nicyo nagusubiza bwana Cyubahiro. Urakoze cyane bwana na muhanga kase, ndagushimiye cyane ku kiganiro uduhaye. Murakoze cyane Cyubahiro, nanjye ndabashimiye, mukomeze mugire impagarikiro bugingo. Aya makuru atariho umukungugu n'ahandi wayasanga atari kwa Ryango na TV. Kora subscribe, uduhe like, ukore share, unatanga igitekerezo cyawe. Ubundi udukurikire kuri Facebook yacu RANP Abaryankuna no kuri Twitter @Abaryankuna. Ushobora no kutwandikira kuri email yacu abaryankuna@gmail.com. Ahasigaye kurikirane niyumvire uko Baryankuna akubitira ikinyoma akuye n'akoropye.
Cyubahiro mujye washatse bwana muhanga Cassien ngo guha makuru ya nkuru ya hatari umukungugu nanjye nashakije umunyamategeko kugira ngo adufashe gusobanukirwa iyi muzunga Paul Kagame n'agatsiko ke bahozamo Colonel Tom Byabagamba. Maître Ignace Rusagara, ni inyungu ki ubona ubutegetsi bwa FPL na Kagame bufite bwo kuba bwakirirwa bushakisha ibindi byaha buterera kuri Colonel Tom Byabagamba kandi yarasanganywe ikihano cy'imyaka 15 atararangiza? Urakoze cyane Sandra, iki kibazo mbajije. Mu by'ukuri nkurikije uko ukimbajije, ndumva mbere y'uko nagisubiza wenda nabanza nkasa nugira icyo nkivugaho gake. Nge mu kubwanjye sintekereza ko kiriya kibazo ari ikibazo kiri hagati y'ubutegetsi bwa FPL na Kagame, ahubwo ntekereza ko ari ikibazo kiri hagati ya Kagame yafatanyije n'akandi gatsiko k'abantu gatoya birumvikana kari muri FPL bagirira Tom kariya karengane ka bene aka kageni. Nkasanga rero bitandukanye no kubyitirira FPL yose, kuko Tom Byabagamba ubwe nawe ari muri FPL, kandi turamutse tuvuze ko Tom Byabagamba adafite abantu bamukunda muri FPL twaba tubeshye. Turamutse tuvuze ko hari abantu batemera biriya kabone n'ubwo bacetse batemera biriya Tom akorerwa, tuvuze ko ntaba hari nabwo twaba tubeshye. So ku bwanjye rero numva ari Kagame nyirizina na kariya n'agatsiko gato ka Kagame bifuza mu by'ukuri kuba bakwica Tom. Ngira ngo turabivuge turanguruye, igihari bari abantu bagamije nuko bakwica Tom. Rero kuba harabaye hari urubanza rwa nyirarureshwa rugamije kongera ibindi bihano by'igifungo cyo muri gereza byiyongera ku yindi myaka 15, ni muri wa mugambi muremure wo kuvuga bati naramuka arangije iyi ngiyi 15 ntazasohoke, azakomeze akore n'indi turimo tumushakira mu gihe bazaba barimo bategereza ibindi bakora. Ibyo rero bikaba byazifashishwa mu gihe Tom yaba adashoboye gupfira muri gereza, cyangwa se batabonye uburyo burusobanutse neza bwo kuba bahamwicira kugira ngo bisobanure, noneho bakiyongeraho iyo myaka iriya bamusabira y'igifungo kugira ngo izakoreshwe mu gihe bazaba barimo biga umugambi neza wo kumukura ku isi. Ndumva ari cyo ngicyo nakubwira. Murakoze cyane Maître kuri iki gisubizo muduhaye. Maître, yaba Colonel Tom Byabagamba yaba General Frank Rusagara bombi bajuriye igihano cy'imyaka 15 bakatiwe n'urukiko rw'ubujurire mu rwa gisirikare mu rukiko rw'ibihugu bihuriye ku muryango w'ibihugu by'Iburasirazuba. Mbese aho Kagame ntiyaba akeka ko ruriya rukiko ruzabagira abere akavuga ati Colonel Byabagamba we nimumushakira ibindi byaha, niba mugira umwere tuzamuhamishe muri gereza kubera icyaha gihimbano cy'ubujura? Ukurikije ukumbaje icyo kibazo Sandra, nagira ngo hari agasano karimo ariko katari ntavuga nk'uko nguko wowe wari ubibajije muri icyo kibazo. Icyambere na mbere navuga ni uko buriya bujurire bwa Colonel Tom na General Rusagara buri imbere ya East African Court of Justice ni ubujurire koko. Nubwo tutavuga ngo icyemezo cy'urukiko kizaba, tutavuga ngo kizava icyemezo cy'urukiko urubanza rutaraba kitaranasomwa, ariko bikurikije n'akarengane tuzi, bikurikije n'imiterere ya ruriya rubanza uko turuzi ko nta rubanza rurimo, duhamya tudashidikanya ko ruriya rukiko rwo muri East African Court of Justice ruzaza rugira bari abantu abere. Ariko nkatekereza ko batashobora kubibona muri iyo buriya butegetsi Kagame navugaga n'akandi gatsiko ke badashobora kuvuga ngo niba babere ngo noneho at least azasigarane imyaka 3 ariyo savinga muri gereza, ngo ntagaruko babitekereza kuko niba banabere ntago East African Court of Justice nibagira bere
ntago urwanda ruzigera rushyira mu bikorwa icyo cyemezo cya East African Court of Justice ibyo turabimenyereye sobe tubizi ingabire yarabatsinze rugigana yarabatsinze n'abandi benshi bagiye babatsindira muri uru rukiko ariko icyemezo ibyemezo bitandukanye bya uru rukiko urwanda ntago rujya rubishyira mu bikorwa so ntago rero no kuri Tom na Rusagara nubwo bazatsinda urwanda ntago Kagame azemeza ko icyo cyemezo gishyirwa mu bikorwa mu Rwanda nubundi bazakomeza basavinge ya myaka kiriya cyemezo cya East African Court of Justice kizirengagizwa nkuko nahandi byirengagije ariko ahantu bifitanye isano none nahangahagira umubwire nuko uko bigenda uko ariko kose mbere yuko East African Court of Justice isohora icyemezo cy'uko bazaba bere ko na Kagame ubwe na gatsiko ke barabizi neza ko imbere ya East African Court of Justice General Rusagara na Colonel Tom Byabagamba bazatsinda Kagame na gatsiko ke bazabatsindira imbere ya East African Court of Justice ibyo Kagame arabizi n'abambari be barabizi bafatanyije kugirira n'aba bantu ariko byibura barifuza ko haba indi jijema iri ya jijema habaho indi conviction do urundi rubanza ruhamya Tom ibindi byaha ku buryo noneho naho bazaba basobanura ko abantu babaha inkunga n'abandi bantu hari abantu bajya babaka ibisobanuro nubwo batajya babitanga ku mugaragaro muri wa murongo wa Kagame wabesha presha nage kuri wabo ariko byibura bajya banavuga bati ariko nubwo mutubwira ko East African Court of Justice yabagize abere ikabakuraho n'ibi byaha dore hari n'ikindi cyaha twebwe tukimuhanira dore hari ibyo tukimukibura hari ibindi yakoze by'ubujura dore ngibi nabyo birahangaha nubwo muvuga biriya ariko n'ibi ngibi birahari so nako kantu rero ushobora kubihurizaho gatoya ko n'ikirego kiri n'ubujurire buri imbere ya East African Court of Justice ntagari ukubera ko Kagame na gatsiko ke batinya ko azaba umwere ku buryo yahita asohoka noneho bagashaka ikindi kintu azasigara savinga si byo ko ari we na Rusagara bose bazakomeza basavinga nubwo zabatsinze ahubwo ni ukugira ngo bajye bireguza ukajije bavuga ati ariko ntago ari ibi gusa byakuweho na East African Court of Justice hari n'ibi by'ubujura nabyo birahari kandi ibyo East African Court of Justice nta cyemezo yigeze bifataho urakoze Sandra ndagushimiye cyane maître kuri ibyo bisobanuro bisobanutse duhaye maître amakuru dufite nuko iyo umuntu akoreye amakosa muri gereza hari ibihano bijyanye n'imyitwarire bitangwa na gereza ahabwa kuba kuri Tom we bizanwa n'urukiko biha busobanuro iki urakoze Sandra ngira ngo reka wenda tuwe tunasubira inyuma muri mibereho y'ubuzima bwo muri gereza ko Sandra niba ujya ukurikira nanjye narafunzwe namaze muri gereza igihe kigera ku mwaka hari mugenzi wawe mukorana Kasi nawe yarafunzwe n'abandi benshi ntekereza ko uzi bashobora kuba nabo barafunzwe ushobora kubaza ubuzima bwo muri gereza uko bumeze gahunda yo gutunga amatelefoni muri gereza ni gahunda yazanywe na FPR ni gahunda yazanywe na DMI inzego z'iperereza hahandi zifunga abantu muri gereza ariko zikaba ari abantu zohereje yo gusa baje kuneka bafungwa bagenzi babo noneho abo bafungwa bakazana amatelefoni muri gereza n'abandi bafungwa noneho bagenda babiboneraho nabo bakajya bazana amatelefoni muri gereza aho iyo niyo ntandaro nibwo buryo telefoni zatangiye kujya zikoreshwa muri gereza kugeza na magingo aya usiye ko babihinduyeho gatoya nabyo ndaza kubivuga noneho rero ibyo rero bikaba ari ibikorwa bisanzwe tukaba aho narindi muri gereza narenze tunze n'abandi barazitungaga nanjye narazifatanywe telefoni n'abandi bose barazifatanywe ariko noneho umuntu yakwibaza ati umuntu yafatanywe telefoni muri gereza bigenda gute ariko mbere na mbere utaranabisuzuma hari no kureba uburyo telefoni zinjira muri gereza telefoni zinjira muri gereza ahari n'abantu bazihawe na bari abacungagereza na abakozi bababujijwe kuba bakora ikintu nk'icyo ngicyo ariko kubera guhembwa inica n'ikize bakemera bakarenga ku mabwiriza no kubategeka kuba bafite amatelefoni akinjira niko kuba mbere na mbere amatelefoni yinjira noneho rero iyo ufatanywe telefoni muri gereza haba ibihano bya gereza imbere
bashobora kuvuga ati turaguhagarikira visite ibyumweru bibiri ukwezi amezi abiri bashobora ati bagushyira muri kasho z'imbere muri gereza bitaza special n'ibindi byose ariko ntago byigeze bibaho mu mateka y'u Rwanda ko bafatana umuntu telefone muri gereza ngo bamushyire imbere y'inkiko ibyo nyine ntago byigeze binabaho ibi rero bikaba nta kindi bihishe Sandra bihishe gutwara bihishe umugambi kirimbuzi wa Kagame na gatsiko ke wo kwica Tom ku mpamvu twakomeje kujya dusobanura mu bitangazamakuru bitandukanye ku Kagame iyo umuzi iyo wamukoreye ni ngombwa agomba kukwica keretse uzagira Imana Kagame agapfa mbere ye we atamuhitanye uwo azaba ari umurame ariko abandi bose yabo uhita inshuti yabo uhita umwana uwo azarangira iki ni ikibazo cy'igihe gihari gusa no kumenya uburyo bazakoresha bamurangiza hari abo bazagonga hari abo bazaroga hari abo bazashyira mu magereza n'ibyo ngibyo nibyo turimo arimo gufacing uyu munsi Sandra n'ubare cyane urakoze cyane Maître Rusagara akabazo ka nyuma nakubaza hari abantu bibaza bati ubwo bushinjacyaha busabira Tom byabagamba igifungo cy'imyaka itatu kandi yarakatiwe 15 bati ubwo itari hejuru izakurwa mu yo yakatiwe abandi bati bazayiteranya ibe 18 nk'umunyamategeko wadufasha ugaduha umucyo kuri ibyo bintu urakoze Sandra wenda ngiye kintu nakubwira kimwe nuko buriya kubera ibintu by'amanyanga bikorwa na buriya na Kagame na gatsiko ke bitera ikibazo bitera imikorere y'inzego zo mu Rwanda kuvangirwa no gukora ibintu mu by'ukuri bidakwiye kuba bikorwa muri ingiko zo mu Rwanda zaravangiwe ku buryo zikora ibyo mu by'ukuri bidakwizikora bidakorwa bakora ibintu bikwiye kuba mu by'ukuri bitakorwa kuri dosi wenda dusubiye kuri ibyo bintu buriya mu rwego rw'amategeko iyo habayeho ikintu bita impurirane z'ibyaha uburyo ibihano bitangwa kugeza uyu munsi hakurikijwe itegeko ryo 2012 itegeko mpana rya 2012 ari naryo rikurikizwa kuri kesi ya Tom uko bivugwa ko igihe ibyaha bye byakorwaga ibyaha yahamijwe byakorwaga byakozwe muri iki gihe byagengwaga mu itegeko ryo 2012 iyo habaye imurene z'ibyaha uburyo ibihano bitangwa barebamo icyaha gifite igihano kinini noneho bagateranyaho bakagenda bagateranyaho igihano batarengeje kimwe cya kabiri cy'icyo gihano kinini kuri kaya Tom rero igihano kinini mu byaha yari akurikiranyweho cyari igihano cy'imyaka 15 ubwo ni ukuvuga ngo icyo bagombaga guteranyaho imyaka batarengeje imyaka 7 n'igice kimwe cya kabiri cy'imyaka 15 Tom igihano cy'isumba ibindi yagomba gukatirwa ni igihano cy'imyaka 22.5 ibyo rero umucamanza yaragiye ahurutura igihano arakigabanya nta hantu ashingiye adashingiye mu mategeko ariko ibyo ngibyo byo bikaba bishimangira uburyo abacamanza baba baracanganyikiwe baba bakora ibintu mu by'ukuri batemera ari ibintu babuze uko bagira so naho kuri ibi ngibi rero bijyanye n'igihano yahawe icyo rwose abamo bamusabira ku cyaha cy'ubujura mu gihe urukiko rwaba rukemeje ku buryo urubanza rutakijurirwa ubwo icyo gihe Tom ntarangiza gukora igihano cy'imyaka 15 azongera akore n'igihano cy'imyaka 3 nuko nguko nuko biteye urakoze sana urakoze cyane nawe Maître Ignace Rusagara ku bisobanuro duhaye umunyamategeko Ignace Rusagara twavuganye ku murongo wa telefone ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bazaba nishyano abakomeza guhe mu cy'abanyarwanda babizi babigamije mu gusoza nababibutsa ko Colonel Tom Byabagamba wahoze ayobora ingabo zirinda Paul Kagame yakatiwe igifungo cy'imyaka 15 n'urukiko rw'ubujurire rwa gisirikare amaze guhamwa n'ibyaha bihimbano birimo guteza imvururu muri rubanda no gukwiza ibihuha byangisha abaturage ubutegetsi aha ngo Colonel Byabagamba na mugenzi we bareganywa hamwe na General Frank Rusagara bavuze amagambo asebya ubutegetsi bw'u Rwanda nk'aho ngo bavuze ngo ubutegetsi ari ubutegetsi bw'abicanyi
bufata ibyemezo bihubukiwe no gufungira abantu gusa. Colonel Byabagamba kandi yarezwe no gusuzugura ibendera ry'u Rwanda. Tom Byabagamba na Frank Rusagara bajuriye urukiko rw'umuryango w'abibumbye by'Afrika y'Iburasirazuba basaba ko igihano cy'imyaka 15 cyavanwaho. Baracyategereje guhamagarwa n'urwo rukiko. Nyirimaso yerekwa bike ibindi akirebera. Niba Colonel Tom Byabagamba, General Frank Rusagara, Dr. Sezibera Richard n'abandi batagira ingano Kagame yagize ayifunda igira ibivuzo nyuma yo kumuheka bakamugeza mu bushorishori, abagihetse nababwira iki? Aha ni ho dusoreje amakuru yacu uyu munsi. Nshimira mugenzi wanjye Cyubaramani wamfashije muri aya makuru. Njye mwumva Gane Ruwera Sandra, Imana y'u Rwanda ikomeze ibane namwe nakagaruka. Agomba kujyana.